Hari abantu badaterwa ishema na imwe mu bintu by'ingenzi mu buzima bwabo, bikabatera ipfunwe, bikabatera isoni, izi soni zikabatera gusa nkabitandukanya nabyo. Muri menya byose ya none turavuga ku bintu icumi bitagomba kugutera isoni muri ubu buzima. Ndi Berarime, mbahaye ikaze muri menya byose uyu munsi. Ikintu cya mbere kitagomba kugutera isoni ni intego zawe. Abantu tugira intego zitandukanye bitewe n'uko abantu bari mu mirongo itandukanye. Hari uwabwira intego zawe akaba yaguye inkwenene, hari abahabwa inkwenene bazizwa kuba bafite intego z'agatangaza. Abantu ntibibaza uko waba unatekereza ibyo utekereza, bakagutega iminsi yumva ko utazabibasha, gusaba uzabihorere. Hari n'abaguye inkwenene bakuziza ko uri mu byo bumva biciriritse, bati ku myaka nk'iyawe, ku mashuri angana nk'ayawe, ntitwumva ukuntu waba uri mu bintu bisa nk'abiriya, gusa niba unabibona ukabuze icyo ushaka mu buzima uzabihorere, bazaguseka none, ejo baze bagusekera. Ikintu cya kabiri kitagomba kugutera isoni ni umurimo ugutunze. Nibyo abantu dutunzwe n'imirimo itandukanye, tuyikora mu buryo butandukanye, tuyikorera hatandukanye, tukinjiza bitandukanye, gusa twese icyo tuba tugamije ni ugushaka ibidutunga, tugashaka igitunga imiryango yacu. Guterwa ipfunwe n'ibyo ukora ukaba wanabireka ntibizakuraho ibyagusabaga amafaranga. Uzahunga guseka ushakisha uhabwe inkwenene wananiwe kuzuza inshingano ugomba kuzuza. Rero akazi ni akazi, ntugaterwa isoni n'ikiguha umugati. Ikintu cya gatatu kitagomba kugutera isoni ni ababyeyi bawe. Niba muri za segonderi warize muri enterina, ugomba kubuza abanyeshuri bangaga ko ababyeyi babo babasura mu bigo byabo, cyangwa abana basura ntibashake ko bagenzi babo bababona. Saba gusari n'abigira impfubyi mu mujyi wo guhisha ababyeyi babo, cyangwa sakenewe ababyeyi babo bagakodesha babona ko bagaragarira ijisho ngo badacishwamo ijisho. Icyiza cy'umuntu ni uko ufite ubushake bwo guhinduka hinduka. Niba warabikoze uzasaba imbabazi wabikoreye, kandi niba ukibikora ubu ni ububwa, ni ubugwari bucikeho none. Ikintu cya kane kitagomba kugutera isoni ni uko uhagaze mu mafaranga. Hari abantu bitandukanya n'uko bahagaze, umuntu akaba mu buzima busumbye ku rugo yashobora kubamo, agahora yandavura yanduranya agamije kwiyoberanya, birangira n'ubundi byahisha bimunaniye kubihisha. Nibyo gushaka kuzamuka ni impumbero nziza buri wese aba akwiye kugira, gusa kuba mu buzima bukurenze wanduranya utari no guharanira kugera ku rugo rwego byazagukomerera. Ikintu cya gatanu kitagomba kugutera isoni naho ukomoka. Nibyo abantu twese ntitwavukiye ahantu hamwe, bamwe bavukiye ku matari inzira zose ziharuye, abandi bavukiye mu bikomba hadaharuye inzira n'imwe, abo bagomba kuziharurira. Mu buzima ntawe ugena aho avukira, gusa agena aho yerekeza. Rero kamiri kuharura inzira, ntuterwe isoni n'abo zaharuwe kera. Ikintu cya gatandatu kitagomba kugutera isoni ni inshuti zawe za kera. Uko umuntu akura n'uko iminsi isimburana, umuntu agenda yunguka inshuti. Mu nshuti uba ufite aba harimo iza kera n'inshyashya bitewe n'igihe mwahuriye n'ibyo mwahuriyemo. Hari abateye intambwe inshuti bahuranye kera bakazitera ishoti, bakigira nk'aho hari nta nshuti bigeze bagira, ugasanga ubazi mu mashakisha yabo badakeneye no kumubona, bagaha agaciro inshyashya gusa. Iyo ufite ifaranga ubona inshuti nyinshi, iyo ntaryo nyinshi muri zo ziraguhunga. Inshuti mwabaye inshuti udafite ikintu ntukayima agaciro ikwiye. Abo wizirikaho benshi muri abo baba bakunze ibyo ufite, ntibaba bakunze wowe. Ikintu cya kandi kitagomba kugutera isoni ni uko uri umukristo. Hari abantu bumva ko gusenga atari ikintu cy'ingenzi gikenewe mu buzima. Uwo babona asenga bakaba babona ari nk'umuturage mbyite ntyo, nawe wenda akaba yakumva koko kuba ari umuntu usenga ari umuntu wa nta kigenda. Gusa gusenga ni ingenzi mu buzima. Ntuzaterwa ipfunwe no gusenga ngo uterwe ipfunwe n'idini ryawe. Isengesho ni ingenzi mu buzima, umunsi ku wundi ujye wiragiza rugira. Ikintu cya munani kitagomba kugutera isoni ni ukugaragara. Hari abantu bahora biheza bibona nabi, babiterwa no kwigereranya n'abandi, bati nakabaye nsa nka runaka, bati isura yanjye rwose ntiyemereye kwinjira hari ukifungira imiryango ikinguye, no kugahera inyuma wibwira ko kutahinjira. Nawe ukwiye guterwa ipfunwe n'uko agaragara, yotegwa ishema n'uko usa ntuye mu byo kwigereranya n'abandi, naho ubundi kakubaho.
Ikintu cyakenda kitagomba kugutera isoni na makosa wakoze. Buri wese aruko yakosheje muhahise, wiganirije ukisuzuma niba utazi ko wakosheje wabonaho wabikoze, guterwa ipfunwe nayo makosa ugahora wumva bigutera ikibazo ukiheza kubwayo sibyo, yuyigiramo wirinde kuyasubiramo ukundi. Ikintu cyacumi kitagomba kugutera isoni no kugaragaza amarangamutima yawe. Ntugaterwe isoni no kugaragaza uko wiyumva, guhisha amarangamutima yawe, ngo upfukirane ibyo udashaka gupfukirana, ntibikagutere isoni niba biboneye. Twaganiraga ku bintu bitagomba kugutera isoni ngo bigutere ipfunwe, n'ibiki kiganiro cyagufashije wagisangiza. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ni ikisaniro urubuga rw'abashaka ejo heza. Nje ndi Berarime, ndabashimiye. Bisaba amasegonda kugira ngo umuntu muhuye bwa mbere agusuzume. Muri aya masegonda abahanga bavuga ko yaba natatu, abe yamaze kugira uko agufata agendeye ku kugaragara, ukuri kwitwara, ukumeze n'uko wambaye. Buri muntu muhuye bwa mbere aragusuzuma, isuzuma rye ari mu isura, isura akomeza kenshi kukubonamo, kuko bigora ngo uhindure mu muntu isura yakubonyemo bwa mbere. Mu mujyo wo kurema mu bantu isura nziza mu kimenyana bwa mbere, twateguye iki kiganiro ngo turebe mu buryo 12 wakoresha utuma abantu mumenyanye bwa mbere bakubonamo isura nziza. Ndi Berarime, mbahaye ikaze muri Menya Byose uyu munsi. Ikintu cya mbere cyagufasha kubonwa neza ni ukwita ku kugaragara. Bavuga ko ifoto ibihwanye n'amagambo igihumbi. Ifoto wereka uwo muhuye bwa mbere igira ibyimubwira. Buri myambarire n'imigaragaro ihindurwa bitewe n'agace aho ugiye, ibyo ugiyemo n'ibindi. Umukoro umuntu ku giti cy'aba afite no guhuza imyambarire n'aho agiye. Ikindi ni ukwiyitaho mu migaragarire yawe, umuntu akagenda atajabiriye, bityo kwiyitaho ni ingenzi. Ikintu cya kabiri cyagufasha kugaragara neza ku muntu muhuye bwa mbere ni ukwigirira icyizere. Mu gihe witakarije icyizere w'umuhuye bwa mbere, ntabwo ari uzakugirira icyizere. Nibyo bitewe n'uwo muhuye cyangwa mugiye guhura, hari ubwo wagira akantu kakikango muri wowe, gusa uba ugomba kugerageza ukagatsinda, kuko utagatsinze kakagutsinda katuma utsindwa. Uwitakarije icyizere agaragarira mu kubura aho areba, agahunza amaso abo bari kuganira, aratitira ijwi rikaba ryanagenda, imvugo izamo guhuzagurika no kudahuza neza ibitekerezo, bishumangira impamvu ari ingenzi kwigirira icyizere. Ikintu cya gatatu cyagufasha kubonwa neza n'abo muhuye bwa mbere ni ukwivuga neza. Nibyo umuntu muhuye bwa mbere ntabwo abasanzwe akubuzi, mutaravugana ragusuzuma agendeye ko kugaragara. Gusiba intizi zagutera ubwoba ngo ugende wambaye nk'umunyamideri, kereka igihe uzaba ugiye mu by'imideri. Mu cyongereza hari umugani uvuga ngo don't judge a book by its cover, bivuga ngo ntukagenzure igitabo mu gifuniko cyacyo ngo ugitangarire cyangwa ugisuzugure ugendeye kuko kigaragara inyuma utaragisoma ngo umenye ibikirimo. Nawe rero ugitangira kuvuga ubaye nka cya gitabo gifunguye hagiye kurebwa ibirimo, ubwo mu byo uvuga ujye uzirikana kuri gusuzumwa. Ikintu cya kane cyagufasha kubonwa neza n'umuntu muhuye bwa mbere ni ukubahiriza igihe. Umuntu muhuye bwa mbere ntabwo amatwi azanyurwa no kumva impamvu umuha zatumye ukererwa. Kubaha igihe ni ingenzi, kuhagerera ku gihe ni ingenzi. Ubwo niba ushaka kutazayucishwamo ijisho, uzajye wubaha igihe. Ikintu cya gatanu cyagufasha kubonwa neza ni ukwirinda kwitera imibavu cyane. Inyigo zigaragaza ko abantu bahumura bakundwa, gusukundwa n'abantu baba bakunda imibavu cyangwa ubwoko bw'imibavu witera, ukaba wabangamira uwanga imibavu cyangwa ubwoko bw'iyo witera. Kuko rero muba mugiye guhura bwa mbere utazi ngo akunda iki yanga iki, ugirwa inama yo kutitera imibavu ipika. Ikintu cya gatandatu cyagufasha kugaragaza isura nziza mu muhuye bwa mbere ni ukuba wowe. Kugaragaza isura nziza mu muntu ntibivuze kuba utari we ngo wiyoberanye. Kuba bizatuma wigirira icyizere, kwiyoberanya byatuma utakarizwa icyizere. Uzabe wowe, uzabyubahirwa bikubahisha. Ikintu cya karindwi cyagufasha kugaragaza isura nziza mu bantu ni ukumwenyura. Kumwenyura ni ikimenyetso cy'urukundo no kwigirira icyizere. Uwo mwenyuri yakwiyumvamo, gusa kubikora cyane sibyo byatuma ufatwa nk'indyarya.
Ikintu cy'umunani cyagufasha kubonwa neza nabo muhuye bwa mbere no kwitwararika. Niba uhuye n'umuntu ugatangira ukitwara uko wishakiye bituma gucishamo ijisho mukamutangiye kuganira wibereye kuri chati mwaba muri hari abantu buri muntu wese utambutse ukamurangarira mbese ugasa nk'umuntu utagira discipline urumva isura wamaze kubonwamo ugerageza witwararike niba wiyizimwe mu mico itari myiza uyirwanye nibi nakundo heraho uyirwanye iteka. Ikintu cy'akenda cyagufasha kubonwa neza no gutekereza neza. Nuhura n'umuntu bwa mbere akumvura umunyantege nk'uri umunyamaganyo, iyo sura byazakugora kugira ngo uyimuhinduremo. Kereka mu gihe nawe azaba ari umunyantege nke mu mujyo nk'uwawe, naho ubundi byazakugora. Ikintu cy'icumi cyagufasha kubonwa neza no gutegura. Nta kintu kibi nko kugirana ibiganiro n'umuntu ariko bikarangira nta kintu kizima muganiriye. Mbere yo guhura n'umuntu ubanza utegure niba ari ibyo wiga ubyige, muganire utarya indimi atazagusoma. Ikintu cya cumi na rimwe cyatuma ubonwa neza n'abo muhuye bwa mbere ni ukutambara indorerwamo z'izuba. Impuguke mu byo kuganira Dr. Marc Sarema avuga ko ibirahure by'izuba birimo urukuta hagati yawe n'uwo muri kuganira. Atanga inama ko ubudakwiye kubyambara ku muntu mutaramenyerana, ubwo n'ubwo hari ababikundira ko bigaragaza abantu neza, hajye hibukwiye inama y'iyi mpuguke. Ikintu cya cumi na kabiri cyagufasha kubonwa neza ni ukwiyoroshya. Mu gihe uhuye n'umuntu bwa mbere jya wiyoroshya, werekane ko uri umuntu byoroshye kuganiriza. Ntukajye wikomeza ngo ube nk'uwagaragara nk'umuntu udapfa kwisanzura no kwisanzurwaho, kuko abantu bakunda umuntu wiyoroshya. Muvandimwe ufite amasegonda make yo kujya no kubonwa n'abo muhuye bwa mbere, isura wakubonamo biragoye ko yahinduka, bityo jya witwara neza kuwo muhuye bwa mbere. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ni ikisaniro urubuga rw'abashaka ejo heza. Ngendi Berarime ndabashimiye. Waba ufite amafaranga make ariko ukaba ushaka kugira ibyo wikorera, ibyo uteme imibare byose ukabona bidahura, ukaba ufite ibitekerezo by'ibyo ushaka gukora gusa ukabona amafaranga ufite ntacyo yakora, mu kwinda ko wazashora iyo ufite agashya cyangwa se ugacibwa intege n'uko ufite make ku ukeneye bikarangira ubyihoreye, twateguye iki kiganiro ngo turebere hamwe uko umuntu yakoresha bicyo afite. Muri iki kiganiro turarebera hamwe uburyo icumi wakoresha ugabanya ibyago byo kuba wahomba, ugahera kuri duke ukaducunga neza tukaguha byinshi. Ndi Berarime, mbahaye ikaze muri Menya Byose uyu munsi. Uburyo bwa mbere bwo kwinda kuba watangiza ibintu bigahomba ni ukutareka akazi usanganywe ngo ni uko ugiye kwikorera. Ugomba kuba urumvisha abakubwira ko niba ushaka kwikorera ugomba gusezera bose ukagenda ukibera bose ukikorera. Bati rwose sezera ku kazi ugenda amasaha yose yamare wibereye mu byawe, gusa inama kuyikurikiza none utanafite igishoro gihagije hari amahirwe menshi ko byazakugwa nabi. Niba ufite igishoro gike gusezera akazi usanzwe ukora ntabwo ari bwo buryo buzima. Ubu ukwiye gutangiza ibyo ushaka gutangiza ukiri mu kazi, hanyuma nyuma y'uko business yawe utangiye kukwinjiriza angana nk'ay'akazi kawe ukora umunsi kundi kakwinjiriza, ukabaona kugasezera. Uburyo bwa kabiri bwo kwinda kuba watangiza ibintu bigahomba ni ugutangiza ibintu byinshi bitandukanye. Niba ugiye gutangira utangije duke, niba byagukundira ntugatangiza akantu kamwe, gira ibintu bitandukanye wahoze ugashakishiriza muri byinshi, kuko hari ubwo ibyo utanakekaga ari byo wasanga ko byari bikenewe. Ariko ntibivuze ko wavanga ibitavangwa, wowe warebye ibyo wabasha bigaragara ko wakorera hamwe hanyuma ukabikorana byose. Uburyo bwa gatatu bwagufasha kudahomba ni uguza serivisi cyangwa igicuruzwa cya nyacyo ku bakiriya ba nyabo. Forbes ivuga ko business zihomba kubera imwe muri izi mpamvu ebyiri. Hari uko ufite igicuruzwa cyiza cya nyacyo ariko ugicuruza ku isoko ritari rya nyaryo, cyangwa ukaba ufite isoko rya nyaryo ariko udafite igicuruzwa cya nyacyo. Mu kumvikanisha ibi, reka tuvuge ko wubatse hoteli nziza y'inyenyeri eshanu gusa ukayubakira mu gace gakennye cyane k'icyaro, urumva hano ibyo ufite serivisi nziza ariko utangira mu bantu batari abanyabo.
Ibi byagomba na kimwe nk’uko wazana hoteli iciriritse y’akajagari mu gace gakize kiyubashye, urabyumva ufite isoko rya nyaryo ariko udafite serivisi nziza ziri ku rwego rw’abari aho ukorera. Ukuri kuriho nuko hari ahantu haba hari umuntu ukeneye serivisi cyangwa igicuruzwa ufite, umukoro umuntu aba afite ni uguhuza ibyo atanga na hari ababikeneye. Uburyo bwa kane wakoresha ni ugutangirira hasi kuri bike. Nibyo ufite ibitekerezo by'ibyo ushaka gukora, uri kureba uko ibintu byawe bikeneye ubitangiye byose uko ubishaka, wahita ubona inyitorano nyinshi gusa ukaba udafite ubushobozi buhagije ngo ubitangire. Hari igihe umuntu muri we abareba akabona neza ko ibyo ashaka bizahita bikundwa bikunde, gusa yamara kubitangira agatenguha agasanga abantu batabishaka. Ibyo bikubayeho warashoye ibyo wari ufite byose n'ibyo bajya bavuga ngo runaka yarahiye, bivuga ko mu gihe ufite duke kandi ukaba ushaka kujya mu byo udasobanukiwe neza udasanzwemo, ugomba kubanza ugashoramo bike. Cagagura imirimo ikubiye mu byo ushaka kugeraho, urebe kimwe cy'ibanze uba ari cyo uheraho, woye gutangira byose icyarimwe, naho ubundi ufite duke ukatunyanyagiza hari ubwo wazabura aho watunyanyagije. Uburyo bwa gatanu bwo guhera kuri bicyo ukabibyaza byinshi no gukora impagararizi y'ikintu ushaka gukora, ugasuzuma niba abantu bagikeneye. Aha ni ugusuzuma ko isoko rikeneye ikintu ushaka kuzana, ugakora impagararizi isa nk'ibyo ushaka gukora, ukayikoresha usuzuma koko ko abantu bakeneye ibyo bintu aho kubizana utaramenya koko ko babikeneye. Ibi bizakurinda kuba washora menshi ku by'abantu badakeneye. Iyi impagararizi abantu nibayikunda bizavuze ko na byinshi uzakora bazabikunda, ubundi ushore byinshi ubizi neza kuzanye ibikenewe. Uburyo bwa gatandatu bwo gutangira ufite duke ni ukugira ibipimo upimisha ugukundwa kw'ibyo ukora. Aho ugomba kugira uburyo ureberaho ko abantu baba bakunda ibintu byawe, ukabisuzuma ukareba ko koko baba babikunda, hanyuma ukamenya icyo gukora. Reka tuvuge ko wenda ukora imitako itakwa mu nzu, ushobora gushaka impagarizo ukagurirwa na benshi, abantu bakakugurira bishimye cyane, gusa nyuma yo kuyitaka mu nzu nyuma y'iminsi bakayikuramo, bivuga ko baba batarakunze iyo mitako. Ivuga ko umuntu aba agomba kumenya ko ku muntu yakugurira bitavuze ko yakunze ibyo ukora. Uba ugomba gukomeza ukagenzura ukareba n'ibyaguzwe bigikoreshwa, ukabona kwanzura ko byaba bikunzwe. Uburyo bwa karindwi ni ukumenya igihe cyo kuva ku izima. Hari igihe ibintu byanga ukageraho ubona ko inzira zose zifunze, aho ugomba guhindura inzira ugaca ahandi kuko gutinda mu bidakunda bitari byo byatuma bikunda. Uburyo bwa munani bwo gutangiza duke ni ukwiga ugategura umushinga wawe. Kugira ngo business ikore ikenera ibintu bitatu: hari umumaro imaze, hari uburyo ibinyuzamo itanga uwo mumaro, ndetse n'uko imimaro yayo iyivunjamo amafaranga. Gutegura umushinga wawe bituma utekereza kuri ibi bintu byose, ubitekerezaho kuko niyo kimwe cyonyine muri byo kitagenda neza byose bizamba bisobanura umumaro wo gutegura umushinga wawe. Uburyo bwa cyenda bwo gutangiza duke ni uguhora urebaho isi iri kugana. Umunsi ukundi ibintu birahinduka, abantu ibyo bashaka bigenda bihinduka, havuka ibishya bitahozeho, bivuga ko umuntu aba agomba guhora arebaho isi iri kugana, hanyuma agashaka uko agerayo mbere. Uburyo bwa cumi bwo gutsinda mu byo ukora ni ukubibamo intyoza. Umuntu aba agomba gutanga ibintu bifite ireme akabitanga mu buryo bwiza. Ibi bivuga guharanira guhiga abandi mu byo ukora, ugahora urenga ibyiza abakugana baba biteze guhabwa. Ubu ni uburyo icumi wakoresha ugabanya kubahomba mu gihe ufite igishoro kitari cyinshi. Niba iki kiganiro cyagufashije wagisangiza. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ni ikisaniro urubuga rw'abashaka ejo heza. Ngendi Berarime ndabashimiye. Abantu twese tugira imico myiza n'imibi, dufite imico tugira abo turi bo, rimwe na rimwe tukagira n'imico yatubuza kuba dushaka kuba. Kuva ubyutse kugeza usubiye mu buriri hari imico ugira utewe ishema nayo, gusa akaba niba udatewe ishema nayo ushaka kuyitsinda, cyangwa se hakaba hari imico mibi ufite utazi ko ufite, ariko abakubona bakaba bavuga bati runaka yaba mwiza kurushaho,
abashe gutsinda kare akagesagira nk'umuntu uri gukura ubukwe gukura ukuza imico myiza utsinda imibi akano mpamvu twateguye iki kiganiro ngo tuganiye ku mico mibi 11 ukwe gutsinda mbere yo kwinjira muri za 30 ndi Berarime mbahaye ikaze muri menya byose uyu munsi. Umuco wa mbere ugomba gutsinda mbere y'ukugira imyaka 30 ni ukugira ubutesi. Hari abageza muri za 30 bakitwara nk'abana bato, imyanzuro yabo bakayifata bagendeye ku marangamutima yabo, aho kugendera ku mutima nama bagakora igikwiye. Aba icyo babona kibavuna barakireka, babona ibibagora bakabitera umugongo, bagakora ibyo bashatse, ibyo badashaka bakabireka, bakabaho gutyo. Imyaka 30 sibuye buryo umuntu ntabwo abakiri umwana nta ukwiye kwigeza amakitwara nk'igitambambuga ngo yingingirwe gukora ibiringenze kuri wabwirizwe buri kimwe. Roni bute tufite 30 nshoti ntukiri umwana cuka waracutse. Umuco wa kabiri ukwiye gutsinda mbere y'ukugira imyaka 30 ni ukuvuga yego aho ushaka kuvuga oya. Nibyo abantu duhabwa ubusabe butandukanye, runaka rugusaba na runaka akagusaba, bakagusaba nawe ufite inshingano zawe bwite ushaka kuzuza, no kukaba wakwiyemukira aho washaka kuvuga oya ukabuvuze yego gutabaza ugusabye. Yego ni byiza guhaza ibyifuzo by'abantu, gusa ntugomba guhaza ibyifuzo byabo hari byawe. Mu gihe kintu wumva mu mutima nama wawe utagikeneye uje uvuga oya, ntukavuge yego ushaka kuvuga oya, nguhore witonganya wijujutira mu marido kandi ariwe wabyiyemereye. Mujye ubona hari ibyabangamira iby'ingenzi kuri wowe, ukumva oya ari cyo gisubizo gikwiye, iyo yivuga nta n'ingingimira. Umuco wa gatatu ukwiye gutsinda mbere uko winjira muri za 30 ni ugufata imyanzuro ugendeye ku by'abantu bashaka. Kimwe nko guhara inzozi zawe n'ibyifuzo byawe ngo ukunde wuzuze iby'abandi, gufata umwanzuro ugendeye ku by'abandi bashaka no kwihemukira, no kwihemukira kuko kwereza uzasanga ari wowe ubuzima bwawe buri mu biganza. Agahinda wagira imbogamizi wahura nazo niwe wa mbere uzumva uburibwe bwabyo, rero ntuzatume hari ugushora mu bizagutera uburibwe atazakumvira. Umuco wa kane ukwiye gutsinda mbere uko winjira muri za 30 ni uguhora uheranwa n'ahahise. Nta kintu cyaguca intege kigatuma witakariza icyizere mu buzima nko guhora utekereza ku bitaragenze neza mu hahise hawe. Guhora ibyo utakoze neza nk'uko byari bikwiye bikaguhora mu mutwe birakwangiza. Guhora wicuza ku myanzuro wafashe mu hahise hawe bituma uhora wishinja amakosa no kukitakariza icyizere. Niba uyu muco ufite utsinda utarageza muri za 30 niba waranayirengeje, gira bwangu uwutsinde. Umuco wa gatanu ukwiye gutsinda mbere uko winjira muri za 30 ni ukugura ibyo udakeneye utanashaka ngo ukunde wemeze rubanda. Yego ni byiza kugura ibyiza ugasa neza ugashashagira naho unyuze hose ugatambukana umucyo, gusa iyo wifite umuco wo kwemeza abantu binyujije mu byo ugura, umunsi kundi ugaharanira kugura ibihamba udafitiye ubushobozi ngo ukunde wemeze abantu bagutinye, waba uri kwihemukira. Umuco wa gatandatu ukwiye gutsinda mbere uko winjira muri za 30 ni ukutita ku buzima bwawe. Abantu dushora ubuzima bwacu dushaka amafaranga, nyuma tukazashora ayo mafaranga turi gushaka ubuzima twayashoyemo, gusa kuko ikiza ari ukwirinda kuruta kwivuza. Iyo ugira umuco wo kwita ku buzima bwawe, ubwiteho wivuze, wisuzume, wibungabunge, kuko ubuzima ari cyo gishoro cy'ibyo watekereza kugeraho byose. Umuco wa karindwi ukwiye gutsinda mbere uko winjira muri za 30 ni ugugira muri telefone mu gihe uvugana n'abantu. Turi abantu banywanishije ubuzima bwacu n'ikoranabuhanga, ugasanga umuntu ari hose ari kuri telefone, akaba wenda yanakwibwira ko aramutse atayirebyeho yahomba byinshi, kandi wasuzuma ibyo yari ahugiyemo mu gihe yari ari kumwe n'abandi baganira, yasanga nta kintu n'iki kizima yagikoragamo. Imyaka 30 ntabwo ari imyaka yo kugira kuri telefone mu gihe uri kuganira n'abandi, niba uri kuyisatira cyangwa se ukaba warayirengeje, uyu muco ucikaho bwangu. Umuco wa munani ukwiye gutsinda mbere uko winjira muri za 30 ni ukwigereranya n'abandi. Urugendo rw'ubuzima rwa buri umwe rurihariye, kugeranya inzira zawe n'iz'abandi si byo byatuma uri icyo ukora n'icyo ureka, ukaba wakumva wenda wananasigaye kandi mu by'ukuri uri mu murongo. Rero ku myaka 30 nujya mu byo kwigereranya n'abandi, uzatuma utwa uburyo icyo ukora, ishyari rizakwica witera icyizere, rero ntukigereranye n'abandi.
Umuco wa cyenda ukwiye kurwanya mbere yo kwinjira muri 30 no guterwa ipfunwe no kubutarageraho watekereje kuzaburi. Nibyo umuntu aba afite impango yuko ashaka ibintu mu gihe runaka, ugapanga uti kuri iyi myaka ngomba kuba mfite ibi, ugapanga uti kuri iyi myaka ngomba kuba ndi kuri uru rwego, uti byanze bikunze iyi myaka nzayigeraho mfite ibi na biriya, gusa murabizi ibintu bijya bitenguhana, siyame ko ibyo wapanze bizagenda neza uko wabipanze. Gushaka kuba uko wapanze ibintu byazatuma utenguha, yego yupanga, gusa kuko ibintu bitungurana bikanatenguhana, icy'ingenzi si uko impango isoza neza uko wayipanze, ahubwo icy'ingenzi ni ukwihanganira ingorano ukarwana, ugamije kugera kuri wa mupango wapanze. Umuco wacu mukwiye gutsinda mbere yo kwinjira muri za 30 ni ukwizirika ku nshuti mbi. Byashoboka ko zimwe mu nshuti ufite zirimo zitagufasha kujya mbere, zikazana mu buzima bwawe bibi gusa aho kuzanamo ibyiza, uko kwazo mu buzima bwawe bikagusubiza inyuma aho gutuma ujya mbere. Rero niba bimeze uko, izi zireke, ntabwo kwa inshuti mbi nk'izi. Umuco wa 11 ukwiye gutsinda mbere yo kwinjira muri za 30 ni ukutita ku muryango wawe. Umuryango wawe wagize uruhare rukomeye mu kukugira uwo uri we, unakomeza kugira uruhare mu kugena uwo uzaba we, bivuga ko umuntu aba agomba kuwitaho. Ntugomba gutera umugongo umuryango wawe, yuha agaciro ufashe, ureke kuwutererana. Umuco mwiza wagukiza umubuka kwica, kubaka umuco mwiza mushya biragorana kurusha gusenya umuyi wawe usanganywe. Rero hera ku mico mibi uyitsinde. Twaganaga ku mico 11 ugomba gutsinda mbere yo kugira imyaka 30, niba iki kiganiro cyagufashije, nijyamya ko cyafasha n'undi, bityo wagisangiza. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ni ikisaniro urubuga rw'abashaka ejo heza. Njye ni Berarime, ndabashimiye. Waba warabonye ukuntu buri kutameze neza ukunda gutekereza ibi byinshi, ibintu ukabonera mu ruhande rubi gusa, hanyuma wamara kongera kumera neza ukisanga yari amarangamutima yatumaga ureba ibibi kandi mu by'ukuri bitari bihari? Mu gihe umuntu aba afite agahinda ashobora kugira ibi yibwira ko ari ukuri akanzura koko kubwo ari ukuri, gusa yamara kumera neza akabona ko bitari byo. Muri Menya Byose ya none turavuga ku binyoma birindwi umuntu ubabaye ashobora kwibwira ko ari ukuri kandi mu by'ukuri atari ko biri. Ndi Berarime, mbahaye ikaze muri Menya Byose uyu munsi. Ikinyoma cya mbere wakwibwira mu gihe uri mu bigukomereye ni ukumva ko nta muntu n'umwe ukwitayeho. Kimwe mu bintu bibagenda akagukora ni ukumva ko udakunzwe kutitaweho, ukumva yaba inshuti n'imiryango nta n'umwe ukuri inyuma. Ibyatuma ubitwaraho umwikoma kuko babibwira yuko bagutereranye, gusa ibi si byo. Uzaza gusanga aje kuguhumuriza, ntuzamufate nk'umushinyaguzi, ntuzamuhunge, bizagufasha. Ikinyoma cya kabiri uri mu bikomeye ashobora kwibeshya ni ukumva ko hari umutwaro ku bantu. Umuntu uri mu bikomeye ashobora kumva ko hari umutwaro ku bantu, bigatuma yiheza kiyunza abantu ngo areke kubagora, gusa ibi si byo. Hari abantu babiteguye kugufasha mu bikomeye waba urimo kandi bitabagoye. Rero ntuzayanwe n'ikibazo cyawe ngo utinye kugisangiza abandi, utinya ko waba uri guha umutwaro abantu bazagufasha, ntuzabyihererane. Ikinyoma cya gatatu ufite agahinda ashobora kwibwira ni ukumva ko nta kintu na kimwe ashoboye. Agahinda ikintu cya mbere kangiza mu muntu ni morale n'ubushake bwo gukora ibintu. Bimwe mu byo wakundaga n'ibyakoreraga gukora ukaba wabikora bikanga, cyangwa wanabigerageza ukaba wacika intege kuko wumva yuko uruwa nta kigenda. Iyi niyo mpamvu agahinda kagabanya ubushobozi bw'umuntu, yaba mu byo akunda ndetse n'ibyo afitemo impano. Rero mu gihe aho wabaye, ntukajye wumva ko nta kintu mu busanzwe ushoboye ngo bibe imbarutso yo gutuma utesha agaciro ubushobozi bwawe. Ikinyoma cya kane umuntu ufite agahinda ashobora kwibwira ni ukumva ko atazigera yongera kumera neza. Umuntu wese ashobora kumva ko hari uwo nta kigenda mu minsi ye mibi, agahinda katuma yambura ububasha bwawe kumva ko utazigera wongera kumera neza, gusa ibi si byo. Mu gihe uri mu bikugoye, ntugatume ibitekerezo bibi guherana ngo bikumvishe ko ibyo bizahoraho iteka, kutazigera wongera kumererwa neza. Ikinyoma cya gatanu uri mu bikomeye ashobora kwibwira ni ukumva ko hari ishyano kuba yaba atameze neza.
kugira indwara y'agahinda gasazi n'ikintu abantu benshi bawumva yuko kitabaho n'ufite iki kibazo akaba yagisha cyangwa yabigaragaza gakwenwa gusa agahinda gasazi kabaho uzabona afite iki kibazo uzamufashe ikinyoma cya gatandatu mu ndwara y'indwara y'agahinda gasazi ashobora kwibwira nuko ikiza ari uko yakwihunza abantu agahinda gashyira umuntu hasi akumva ko nta gaciro afite kuri iyi si akumva ko ubuzima bwe ntacyo bumaze akumva ko abantu bamera neza bayatabarimo bikaba byatuma umuntu yiyahura mu 2018 National Alliance yavuze ko ingano y'abarwaye indwara y'agahinda gasazi n'iyabiyahurije guhura mu bushakashatsi bwa ibi babishingiyeho bavuga ko benshi mu bafite indwara y'agahinda gasazi bajya bagira ibitekerezo byo kwiyahura ikinyoma cy'akindi rwafite indwara y'agahinda gasazi ashobora kwibwira nuko adakeneye ubufasha kuko nubundi atazigera amera neza bitewe n'inyumvira itandukanye ku ndwara y'agahinda gasaze aho hari n'abatumva yuko umuntu yayirwara uwayigaragaza akaba yanakinwa ku mubyimba gusuirwa yabakeneye ubufasha mu gihe uri mu bikomeye iyo ushaka ubufasha wanakwegera inshuti zawe zikagufasha zikakuruhura umutima ntuzabyihererane twaganiraga ku nyoma birindwi umuntu ufite indwara y'agahinda gasaze ashobora kwibwira niba iki kiganiro cyagufashije nijyamye ko cyafasha n'undi bityo wagisangiza iki kiganiro cyitwa Menya Byose ni ikisaniro urubuga rw'abashaka ejo heza njye ni Berarime ndabashimiye The Science of People ivuga kuko byagenda kose ibyo wakora byose uzagira abakwanga na ukundwa na bose n'uwashaka kubigerageza byamugora nta nabigereho muri Menya Byose ya none turoga kuba 13 bw'abanzi warahuye nabo mu buzima bwawe ndi Berarime mbahaye ikaze muri Menya Byose uyu munsi umwanzi wa mbere warahuye nawe ni The Club uyu yakora icyo bisaba cyose ngo ukunduye hasi yashaka uko kwangiriza mu buryo umwe cyangwa ubundi ngo akunda guhombya cyangwa isinayi guhombe uyaba niteguye gushyira hasi umuntu wari we wese waba uri ku ruhande rwawe mbese kugabaho igitero hasi hejuru ngo akunda abone warangiye mukumva ibi neza wabigeranya nka gutya ibihugu bimwe bifatira ibihano ibindi bishaka gushyira hasi bikanashyira hasi ibindi byabibishyigikiye bikanashyira hasi abantu bose baba babishyigikiye baba barengana baba batarengana bapfa kuba abana guketse byonyine umwanzi wa kabiri waba waragize ni The Patronize uyu ni umuntu kwereka ko yishimiye insinzi yawe ibyiza ugeze aho bakwereka ko abyishimiye cyane ariko mu by'ukuri muri we agahinda kamushengura umutima arakubwira ati amahirwe masa mu byo ugiyemo mu mutima ari kuvuga ati icyama bikamupfana nta kiza bakwifuriza uyu ni indyarya mbi cyane kumaza kwereka inseko nziza kandi amarira arimo mutembana ajya mu nda uyu ni umumenya uzajya umwirinda umwanzi wa gatatu wa warahuye nawe ni The Prod uyu ni wa muntu ukora uko ashoboye kose ngo inshyushyu yawe ayimene minshishi akwangiriza ibyakaba yanagufungira amayira ukaba wagwa mu mutego ubwe yakwitegeye ariko akerekana ko ubwo hari abandi bawuguteze akanabavuga nabi uye wirinda kumwinjiza mu buzima bwawe ajya amenya ibyo yumviye mu gasozi gusa ntiyakagira ibyimbitse umwerurira umwanzi wa kane wa warahuye nawe ni The Varied Insert uyu cyakora atesha agaciro ibyo ukora byose ibyiza byose akerekana ko ari bibi mbese atesha agaciro ibyo wagezeho ngo bikunde bitagaciro umwanzi wa gatanu wabarahuye nawe ni The Pessimist uyu ni wa muntu wibonera ibibi gusa ahora guca intege mu byuvuga byose ntaho yagutera imbaraga ngo ukunde uje mbere aguca intege ngo ukunde ucike intege umwanzi wa gatandatu wa warahuye nawe ni The Spinner uyu ni wa mwanzi udatinya kubikugaragariza ntatinya kukuvuga nabi nawe uhibereye iyita hibereye bw'abari akarusho akora igisa nk'ubukangurambaga bwo kukwangisha abantu ukunde ubikivume muri rubanda umwanzi wa kane warahuye nawe ni The Perform ubundi yaba ari inshuti yawe kugeza ubwo haje abantu bakiyagera atangira kujya kwibasira utudefa kubona twose agahita dusakuza mbese icyo akubonye badakunze aragikabiriza akakita kibi cyane kikaba cyabonwa gutya bakibona umwanzi wa munani warahuye nawe ni The Guilty Trip
bivuga ko uyo riva bari uwigize agatebo gusuyuwe akugira agatebo ku ngufu hanyuma gahita kuyozivu. Uyu ni wa muntu kugira igikoresho cye muye mukorana muye munari ku rwego rumwe gufata nk'igikoresho cye kugukoresha icyo ashaka cyose uko abishaka abayumva ari uburenganzira bwe akumva kudafite uburenganzira bwo kubana tekereza guhakana. Umwanzi wa cyenda wabarahuye nawe ni Dede Fregd. Uyu ni wa muntu warakorera naba bandi amakosa y'imbwitaka yashyigikira ku bandi akabashinja ibi byose ari ubwe wabyikoreye. Uyu ni umwanzi uje mwirinda mu buzima bwawe. Umwanzi wa cumi wabarahuye nawe ni Dede Fregd. Uyu ni wa muntu upfobya ibyo abona byose ari iby'agaciro, ibyo wishimiye byose arabipfobya, ibyo ubona ko ari bikomeye agerageza kubigabanyiriza agaciro ngo ukunde ubivemo. Umwanzi wa cumi na rimwe wabarahuye nawe ni The One Up. Uyu ni wa muntu utishimira kubona wamujya hejuru. Iyo abonye uri gutsinda ashaka uko yerekana ko ari hejuru yawe, niyo yaba nta ngingo imurengera afite yigira nk'ari hejuru yawe. Umwanzi wa cumi na kabiri wabarahuye nawe ni The Sabotage. Uyu ni umwe mu banzi babi cyane wagira, arakubeshyera akakubeshya akaguhimbira akagutaba akanagukoresha amafuta akakurwanya agamije kukurangiza. Uyu ni mubi, n'umumenya uzamwirinde. Umwanzi wa cumi na gatatu warahuye nawe ni The Investigator. Uyu ni wa muntu wigira inshuti yawe ahora kuneka, aba ari maneko yigize inkoramutima, ibyo akunekamo akabikoresha mu kugusenya, uyu uje mugendera kure. Abanzi bo ntibazabura mu buzima, gusa wowe wirinda kurema urwango muri wowe, umwanzi wawe uje umusabira imigisha. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ni ikisaniro urubuga rw'abashaka ejo heza. Njye ni Berarime, ndabashimiye. Ubuzima bwe mu rukundo bugenwa n'uko bwitwaramo n'uwo mukundana. Niba ushaka ko mu rukundo ushika mu gashinga imizi, hari abakobwa bagufasha kubigeraho n'abatumye ushaka byose bisenyuka. Muri Menya Byose ya none turavuga kubwo gucumbika abakobwa, bityo mukobwa niba ushaka kumenya kurikira iki kiganiro, nawe musore niba ushaka kumenya uwo muri kumwe cyangwa se ukeneye kurikira iki kiganiro, ndi Berarime mbahaye ikaze muri Menya Byose uyu munsi. Ubwoko bwa mbere bw'abakobwa ni The Fashionista. Uyu ni umukobwa ukunda kugaragara neza aho ari hose, aba yambaye imyenda ihenze, inkweto nazo nuko, aho anyuze hose imibavu iba iri kumukurikira, akora icyo byamusaba cyose ngo abantu bamuhangeho amaso. Aba agaragara neza ku buryo bagenzi be bashaka kuba nka we, abasore benshi baba bamushaka, aho ibirori biri ntatangwa, buri munsi aba afite umutwaro wo guharanira kutaba yagaragara nabi. Uyashora mu bwiza bwe kurusha ibindi bintu byose, akunze kuba nyamwigendaho yikunda, agura byinshi atanakeneye kugira ngo yemeze abantu. Ubwoko bwa kabiri bw'abakobwa ni The Player. Uyu mukobwa afite byose bituma aba mwiza, aba ari mwiza, agira umutima mwiza, akaba anagira inshuti nyinshi n'abamukunda. Uyu mukobwa bazi icyo ashaka uwo agishakaho n'uko yakimubonaho, akuvugisha iyo hari icyo agukeneyeho, apfa kuba hari icyo agushakaho yigira mwiza kuri wowe ukaba wanapanga gutera ivi, gusa ugatungurwa n'ukuntu ahita kwibagirwa iyo akimara kukubonaho icyo yagushakagaho. Uyu azagucanga ucangwe bikuyobere, gusa niko ateye, ntaba akeneye iby'inkundo, ahubwo akoresha urukundo nk'igikoresho cyo kubona icyo ashaka. Ubwoko bwa gatatu bw'abakobwa ni The Low Self Esteem. Uyu ni umukobwa uba ari mwiza gusa ntababizi, abacisha make yumva ko atagera ku bihambaye nk'abandi, yumva ko hari ibyo abura, kumva ko atazigeraho n'ibyo akeneye, agahorana amaganya. Uyu mukobwa arakunda cyane kandi disini n'inyangamugayo, apfa kuba yagukunze rwose ntiyakubabaza, akwitaho akagutega amatwi agakora buri kimwe, akaba yanakwiyanga akigomwa ku bwawe, gusa agira amakenga ku rukundo rwanyu, ahora ahangayitse yibaza ati ejo se mama bizagenda gute, akaba akenera ikimwemeza koko kutazamusiga. Uyu aba azi byinshi anafite impano ariko nta cyizere yigirira, yumva ari ntacyo ari cyo mu buzima, akunda kubona uruhande rubi mu buzima mu bintu byose, mbese nta cyizere cy'ubuzima bwiza n'ibyiza aba afite. Ubwo niwamukundana uba ugomba kumufasha ukamwubakira icyizere.
ubwoko bwa kane bw'abakobwa ni de compare. Uyu ni umukobwa w'umunyeshya rutajyonyurwa, agira ishyari abazi babayeho neza kumurusha, abafite utuzi twiza n'ibindi byiza bagirira ishyari, agahora bigereranyaho nawe. Mu gihe atanyuzwe n'ibyo afitiye umukobwa, rwose biragoye kubana nawe utuje. Niba mukunda ntakwishimiye, azajya kugeranya nawe yahoze akundana nawo, ajyanye urukundo rwanyu n'iza abandi, agutegeka ibyo gukora no guhindura ngo ukunde uko ashaka, umukosereza kwigamba akubwire uko bahoze bakundana atanarota gukora amakosa nk'ayo uri gukora. Mbegu ya guhoza ku nkeke, udafite umutima ukomeye, wanaturugo. Ubwoko bwa gatanu bw'abakobwa ni the adventure. Uyu ni wa mukobwa witereye neza nk'abahungu, ntiyita ku myambaro yambara, yambara ibyo abonye, ntatinya gusa nabi, gusa ntagira umwanda, agira inshuti nyinshi z'abahungu, ibiganiro byabo bijyamo uko abishaka. Ntabwo yigora ngo arigira uwo atari we ngo ukunde umukunde, umukunde cyangwa ubyihorere, ibyo ntibiba bimureba. Niba uri umusore ushaka gukundana n'uyu mukobwa, biragusaba imbaraga nyinshi, bisaba kugira udushya ngo ube wabasha kumushimisha, bigusaba udushya kuko iby'amarangamutima bya gikobwa atabigira. Kandi niba uri umusore ufu, byazakugora kuko ari hose ataburana n'abahungu, kuko aba yiyumva nk'umwe muri bo. Ubwoko bwa gatandatu bw'abakobwa ni the ambitious. Uyu ni uwo umuyobozi mu rukundo abarimo, abafite intego ngari kandi azirutisha urukundo abarimo, akora cyane kugira ngo agere ku byo abashaka, agira inshuti nke gusa izi nke niziba zifite icyo zimumariye, kuko ashobora no kukwereka ko agukunda kubera ko hari icyo agushakamo byonyine. Uyabarajwe ishinga n'intego ze. Niba mukundana utibwirije ngo umuvugishe, rwose ntibyamucira ishati yigomwe ibye ngo arakuvugisha. Mbese uri umusore ukunda abakwitaho cyane, yakubihiriza. Ubwoko bwa karindwi bw'abakobwa ni Denard. Uyu ni wa mukobwa uba wihugiyeho, ahugiye mu bye. Niba ari umunyeshuri, aba ahugiye mu masomo ye. Niba ari umukozi, aba ahugiye mu kazi akora. Mbese nta gihe wasanga adafite ibye ku giti cye bimuhugije. Gusa uyu buryo agira urugwiro, aratekereza cyane, aca bugufi, agatanga inama n'ibitekerezo, yanga basama, agakunda cyane abahuje intego n'amahame nawe. Ubwoko bwa munani bw'abakobwa ni the possessive girl. Uyu mukobwa abashaka kumenya buri kimwe kuri we, 28 kuri 28, abakeneye kumenya ibyo uri mahuri, akaba nafuha cyane. Uyu abakeneye kumenya buri inshuti yawe, agira amakenga inshuti z'abakobwa ufite, bityo bigatuma akwima ubwigenge n'umudendezo. Ubwoko bwa cyenda bw'abakobwa ni the mother. Uyu mukobwa afite ubwenge busumba kuri imyaka ye, yitwara nk'umubyeyi muri sosiyete. Uyavamo umumama mwiza wubaka urugo, azi kwishyira mwanya w'abandi akumva ibibazo byabo, mbese niwe muntu wagisha inama ukanamubwira ibigukomereye. Uyapangira ubuzima bwe, atega amatwi kandi agahora ku murongo, afata imyanzuro ku giti cye, ntagira ibigare, ntiyita ku magambo ya rubanda. Ubwoko bwa cumi bw'abakobwa ni the keeper. Uyu ni wa mukobwa ufite ibyiza byose waba ukeneye, aba ari mwiza, agira umutima mwiza, aba afite intego arwanirira, aba ari imfura, aba azi gukunda, buri umwe umuzi, abakubwira ati warahiriwe, kandi ibyo ntabwo abakubeshya. Niba uyu mufite, ntuzakora ikosa. Twaganiraga ku moko icumi y'abakobwa. Bakobwa nkeka ko buri umwe yisobanukiwe, namwe basore nkeka ko buri umwe yasobanukiwe bari kumwe cyangwa akeneye. Asigaye nimutubwire muri komenti umukobwa mwumva ari mwiza muri aba bose. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ikisaniro urubuga rw'abashaka ejo heza. Njye ni Berarime, ndabashimiye. Waba ujyibaza ku basore ubona, ukaba wakibaza ko uwo mukundana, ukibaza abasore batandukanira n'ikibatandukanya? Niba iki kibazo iyo ukibaza, kurikira iki kiganiro. Mu kiganiro cya none turavuga ku moko icumi y'abasore, turebe uko bitwara ibibaranga, mbese buri kimwe, kuri ushaka kumenya neza urahita usobanukirwa uwo ari we. Ndi Berarime, mbahaye ikaze muri Menya Byose uyu munsi. Ubwoko bwa mbere bw'abasore ni the player. Uyu ni umusore ukundwa, uzi no gukunda, abazi icyo umukobwa ashaka n'icyo akeneye kumva, abazi icyo bisaba ngo umukobwa agukunde hanyuma akagikora.
Uyu musore gutereta yifata nk'umukino wo kwinezeza ubwe, ameze nk'inyamaswa y'impigi ziguhiga ariko itazi icyo kumaza umuhigo wayo. Akimara gutereta umukobwa akamwemerera ahita bihirwa, ahita ashaka undi mukobwa atangira nawe yamwemerera bikabuko, mbese abafitiye ubwoba urukundo rwakomera. Uyu byana kugora kugira ngo umenye ko ari uko abateye mutarakundana ngo agutukimwemerera gukundana nawe, azakwereka ukuntu ari we mukobwa mwiza kuri iyi si, akugira umwamikazi wumve nk'umwarushakwa na bose, nuko uzatungurwe n'ukuntu azagutukimwemerera urukundo. Ubwoko bwa kabiri bw'abasore ni The Romantic Guy. Uyu ni wa musore z'ibirungo byose biryoshye urukundo, abari fiyeri yo gukundana n'umukunzi we kandi azi uburyo bwose bwo kumunezeza. Uyu buri munsi akwereka ko gukunda mu buryo butandukanye, gukundana bivuze guhora utungurwa buri munsi, aragutetesha mu buryo bwose bushoboka. Ni ukwibutsa iminsi y'ingenzi mu buzima bwawe, aguha impano zidashira kandi zifite icyo zivuze. Imikino y'urukundo ntijyimushirana, umunsi kundi arakuririmbira akagufata neza, mbese muhamwibereye mu ijuru rito. Ikibazo ariko cy'uyu musore nuko yaramutse agabanyije niyo kaba gato ko byagukorera guhita ukeka kuko atakigukunda, unatandukanye nawe byakugora ngo uzabone undi kunyura, bikavuga ko icyiza ari ukugumana nawe. Ubwoko bwa gatatu bw'abasore ni The Big Boy. Uyu ni wa musore ugaragara nkaho yagezeyo guhera ku mafaranga, ubwamamare, gukundwa, kugaragara neza n'ibindi nk'ibi byose aba bifite. Uyu yita cyane ku migaragarire ye mu bantu, inyenda ihenze, inkweto nazo nuko, aho agiye hose ibyo agiyemo byose yanakwirya akimaro kugira ngo hagire umucishamo ijisho, yigiramo akantu k'ubwiyemezi no kwishyira hejuru. Uyagira inshuti nyinshi z'abakobwa akagira nke z'abahungu, gusa bitewe n'uko aba yibera mu buzima bwa paradizo, binatewe kandi n'uko aba urashaka kureshya buri mukobwa yishimiye, biragora kugira ngo ube wakundana nayo ngo urukundo rwanyu ruzakomere mukora umuryango uhamye, kubigeraho byagusaba byinshi. Ubwoko bwa kane bw'abasore ni Denard. Uyu ni umusore ufatwa nk'urugero rwo kwigirwaho n'abamuzi bose, abafite intego mu byarimo, mbese afatwa nk'ufite ahazaza heza. Uyagira umutima mwiza, aca bugufi ntiyishyire hejuru, ashyira mu gaciro mu byakora byose, icyo agiyemo aba kigiyemo, bityo niyakubwiye ko agukunda aba koko agukunda. Niba ari kuri umukobwa ukundira hano ubwasamo, ibyazakugora kugira ngo azakunezeze mu rukundo, nakunda ubwasama na byinshi bihuza benshi, akenshi aba ari kuyungura ubumenyi no gukora ku mishinga ye. Ubwoko bwa gatanu bw'abasore ni The Bad Boy. Uyu ni umusore ukundwa, akunda ibirori aho biri ni uharangishwa, akaba narangwa n'igitugu mu bintu byose akora. Kuba inshuti ye bivuze kumwihanganira icyo akunze akaba ari icyo ukora, gukundana nayo bisaba kwihangana kuko agufata nk'igikoresho cye, akoresha uko ashaka, uko abyumva. Uyu akunze kugera ku ntego y'abafite, gutsindwa ntabyihanganira, biramutse bibaye biguturutseho kaba kakubayeho. Ubwoko bwa gatandatu bw'abasore ni Derid. Uyu ni wa musore ukora cyane, abafite intego kandi kenshi arahirwa. Icyo ashaka cyose ko gikorwa kiba kigomba gukorwa, afata inshingano, urugo rwa rubera intwara akarwitaho, mbese kubana nawe ubuzi kutazicwa n'inzara. Uyu musore ariko aba ari seriye ku buryo byabangamira umukunzi we, kuba ashaka ko kurutisha ibyabahugiyemo ngo abereka guumwanya kandi ibyo biri gupfa mwabipfa. Ntabakeneye umuntu umuvanga unamusoma mu mutwe, ashobora kubabazwa n'utuntu duto, biragora ngo yerekane uko yiyumva mu marangamutima, mbese gukundana n'umukobwa ukeneye kwitabwaho cyane nihuriza atazigera asubiza. Ubwoko bwa karindwi bw'abasore ni The Talkative Guy. Aba ni babasore bitwa babamenya, bagira amagambo inyigo yose ntibabura icyo bayivugaho, kabone niyo baba ari ubwa mbere bayumvishe. Uyu kimumenye tugira ngo ni umuntu usobanutse utanga ibitekerezo, gusa uko mumarana iminsi usanga ari nta gitekerezo agira, ahubwo icyaba akeneye ari ukwigaragaza afata amajambo. Uyu ntabwo ajya atega amatwi yo muri kuganira, kutumva ibintu kimwe nawe ntiwikirize byazana intonganya, aba akeneye ko buri wese yikirize iyo wikirije uba wamushoboye. Ikindi kandi wamenya kuraba ni uko warimo nda wa mugabo wagize gutya asaba umwanya mu nama, asaba umwanya ngo asubize ikibazo cyari kibajijwe, kandi mu by'ukuri icyo kibazo cyabajijwe asinziriye agatotsi kamujyanye atacyumvishe.
ubwoko bwa munani bw'abasore ni the nice guy. Uyu ni wa musore uzagukorera ibyiza byose yabasha kugukorera, azakwereka umutima mwiza, agufasha imirimo yose mbese kubera imfura. Gusa ikibazo cye nuko atazi gufata imyanzuro. Uyu biramugora gufata imyanzuro niyoroheje iramugora, igoye yayifatirwa n'abandi banamwumvishije ko atari we mufasha mwiza akeneye bamukwangisha. Kutamenya gufata imyanzuro kwe kukaba gutuma adapfa gutera intambwe ajya mbere byoroshye. Ubwoko bwa cyenda bw'abasore ni the possessive guy. Uyu ni wa musore ubukeneye kumenya ubuzima bwawe bwose kurusha n'uko we waba ubuzi. Buri kanya bakubaza ibyo urimo n'aho uri, buri kuru ryose abakeneye kurimenya, bikaba binatuma buri kimwe cyawe cyose abakizi. Gusa ikibi cye nuko akubuza umudendezo wawe. Kubaganira n'abandi basore ni ikizira kuri we, abasa nk'uwagufungiranye akakwima ubwigenge. Ubwoko bwa cumi bw'abasore ni the keep. Uyu ni umusore urangwa na buri kimwe cyiza ukeneye mu musore, agira intego, akagira umutima mwiza, akanamenya kwita ku wakunda. Uyu ni wa musore uzakundana nawe ukumva niwe wenyine ukeneye mu buzima. Vuba umwe azamugushimira, inshuti zawe zikwereke ko wahiriwe kumugira, nagukosereza azagusaba imbabazi, uretse ko no kugukosereza byabimutunguye. Uyu ni umufite urahirwa, iyi mfura nyabona yibera imfura. Twaganyaga ku bwoko icumi bw'abasore. Basore ndakeka ko urumwe yisobanukiwe, bakobwa ndakeka ko urumwe yumvisha uwo bari kumwe cyangwa uwakeneye. Asigaye nahanyu, nimutubwire muri komenti umusore mwumva ari mwiza muri aba bose. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ni ikisaniro urubuga rw'abashaka ejo heza. Njye ni Berarime, ndabashimiye. Abantu dusinya amasezerano atandukanye, hari ayakazaho imikoranire y'imibanire n'andi aho buramwe aba yihari. Nubwo ariko aya masezerano yose aba yihariye, hari ibintu bugomba gukora mbere yo gusinya amasezerano ayo ariyo yose. Muri Menya Byose ya none turavuga ku bintu 11 ugomba kwitondera mbere yo gusinya amasezerano ayo ariyo yose. Ndi Berarime, mbahaye ikaze muri Menya Byose uyu munsi. Ikintu cya mbere ugomba gukora mbere yo gusinya amasezerano yariyo yose, ni ukwaka kopi yayo ukayasoma neza mbere. Hari uzaza ashaka kugusinyisha ku ngufu yange yuko usoma ngo usinye utasomye, nawe ndako ukeneye akazi wenda uvuga uti ntacyo bitwaye, reka nsinye nzasoma nyuma, nyuma ukaza gusanga warisinye bizakubambisha. Ntugashyirweho igitutu mu gihe cyo gusinya amasezerano, yubanze yasome neza utumva usobanuze, nawe ukeneye inama uzigishe. Ikintu cya kabiri ugomba gukora mbere yo gusinya amasezerano yariyo yose, ni ukureba umunyamategeko akagufasha kumva ibintu. Kubera yuko utazi iby'amategeko, bishobora gutuma utabona imitego ikubiye mu masezerano, hanyuma byamara kujya mu rurimi rw'amategeko ukabona ko bihabanye n'ibyo wibwiraga. Mu gihe ugiye gusinya amasezerano akomeye, ushaka umunyamategeko mu biganireho, buri ngingo yumve neza utazigurisha. Ikintu cya gatatu ugomba kwitondera mbere yo gusinya amasezerano yariyo yose, ni ukumva inshingano za buri ruhande. Amasezerano ni ubwumvikana aho ugira ibyo utanga bikaguranwa ibyo uhabwa. Buri ruhande rero rufite inshingano zihariye rugomba kuzuza. Iyo ubanza umenye niba inshingano za buri ruhande zigaragara neza mu masezerano, wumve niba uzabasha kuzubahiriza mbere y'uko uyasinya. Ikintu cya kane ugomba kwitondera mbere yo gusinya amasezerano ayo ariyo yose, ni ukumenya uko bizagenda nihagera uruhande runanirwa kubahiriza amasezerano. Kutubahiriza amasezerano bibaho nka banki iyo unaniwe kwishyura inguzanyo yaguhaye ifata ingwate wayihaye. Rero uba ugomba kureba uko byagenda iyo hagize unanirwa kubahiriza amasezerano, bityo utazayica nkana utazi ibigutegereje. Ikintu cya gatanu ugomba kwitondera mbere yo gusinya amasezerano yariyo yose, ni ukureba ibyago biri mu masezerano. Kureba ibyago biri mu masezerano ni ukureba niba buri ruhande rufite ubushobozi bwo kubahiriza ibikubiye mu masezerano. Iri suzuma uba ugomba kurikora, wabona ayo masezerano ataruka ukayareka. Ikintu cya gatandatu ugomba kwitondera mbere yo gusinya amasezerano, ni ukumva ingingo ziyakubiyemo. Amasezerano aba arimo ingingo zitandukanye zirebana na buri kimwe kiri muri ayo masezerano. Buri ngingo uba ugomba kuyumva,
ukumva ko wemeranya nayo, ukumva ko uzayubahiriza mbere yo kuyasinya. Ikintu cya kandi ugomba kwitondera mbere yo gusinya amasezerano yariyo yose ni ukureba uko wakwikura muri ayo masezerano. Hari igihe mu mikorano usanga amasezerano ari kukubangamira cyane, ukaba warasinya amasezerano ariko nyuma y'igihe ukaza gusanga warahenze ubwenge cyane ubibona, ukabona abantu bari kukungukira wowe nta kintu ubona cyangwa ugasanga bari kugusubiza inyuma. Ibintu nk'ibi bikunze kubaho cyane ku byamamare, ugasinyishwa amasezerano utaramamara, wamara kwamamara ukabona neza ukuntu wasinye nabi cyangwa ukabona umufitanye amasezerano bari kukwicira hazaza. Uba ugomba kugira ingingo ikwemerera kubohoka mu gihe ubona yuko guhagarika amasezerano nicyo gisubizo cyiza kugira ngo utazakenera kuyahagarika ukabura ingingo ikurengera. Ikintu cya munani ugomba gukora mbere yo gusinya amasezerano yariyo yose ni ugusaba ko hagira ibihindurwa. Amasezerano abaho ngo ahuza impande zihuriye ku kintu, ntabwo bakwiye kuryamira uruhande rumwe ngo yorohereze urundi, yakaba ariyo mpamvu ugomba gusaba ko hagira ingingo zihindurwa mu gihe ubona ko hari uruhande zaryamira. Ikintu cya kindi ugomba kwitondera mbere yo gusinya amasezerano yariyo yose ni ukudasimbuka ikintu na kimwe. Ntihakagire ingingo n'imwe wirengagiza mu gusinya amasezerano, upfa kubasinya buri kimwe uba wemeranya nacyo, kuko kuri ubu parafawuri urupapuro rudasinyweho uba uvuga uti ibi nabisomye nemeranya nabyo. Ikintu cya cumi ugomba kwitondera mbere yo gusinya amasezerano ni umuntu usinya amasezerano. Uba ugomba kumenya umuntu usinya amasezerano, ukamenya koko ko ari ugomba kuyasinya n'inshingano ze zigaragara kuri ayo masezerano. Reka tuvuge ko Kalisa aguhaye akazi muri kampani yitwa Kalisa Group. Noneho mu gusinya amasezerano asinye nka Kalisa ntasinye nk'umuyobozi wa Kalisa Group, ni by'abantu bombi ni bamwe ariko mu mategeko si bamwe, ubwo rero jya wita ku muntu usinya ayo masezerano. Ikintu cya cumi nari mugomba gukora mbere yo gusinya amasezerano ni ukwibuka buri kimwe kiyarimo ukanayabika kure. Ugomba guhora wibuka ingingo ziri mu masezerano kugira ngo ejo utazagira ibyo wirengagiza ugahanwa cyangwa bakagira ibyo birengagiza ntubaryoze ibyo mwemeranyije. Ugomba kandi kubika aya masezerano ahantu wizeye ko nta kibazo azagira, kuko amasezerano agendana n'imanza kandi ikirego kidafite ibimenyetso biragoye ko azagitsinda. Jya ubika kopi y'amasezerano yawe kure. Amasezerano ni amasezerano, kuko burya mu gihe cy'urubanza hari n'abagutera bagira ngo bakwibe inyandiko zose zigendanye nayo, rero jya uyabika kure. Mbere yo gusinya amasezerano yariyo yose, jya ubanza uyasome neza, jya wumva buri ngingo yakubiyemo, jya wumva inshingano za buri ruhande, jya ugisha inama abanyamategeko bagufashe kuyumva, jya umenye uko byagenda nihagira uruhande rwo kubahiriza amasezerano. Jya wizigamira ingingo ikurengera mu gihe wabona yuko muri aya masezerano wahenzwe, jya wita kuri buri kintu kiyakubiyemo. Jya umenya niba asinywe n'ugomba kuyasinya kandi uhora uzirikana ingingo ziyagize, unabike kopi yayo aho wizeye. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ni ikisaniro urubuga rw'abashaka ejo heza. Njye ni Berarime, ndabashimiye. Ikintu cyose kugira ngo kigende neza kigomba kugira amategeko runaka kigenga, abakinimo bakagira amahame bakurikiza ngo ibintu bigende neza. Kimwe nk'ibindi byose, urukundo rwo rugira amategeko agomba kubahirizwa ngo rugende neza, bityo twateguye iki kiganiro ngo tunganire ku mategeko 11 agomba gukurikizwa n'abakundana ngo urukundo rwabo rugende neza. Ndi Berarime, mbaye ikaze muri Menya Byose uyu munsi. Itegeko rya mbere rigomba kuranga urukundo rw'abashaka ko rugira aho rugera ni ukwigomwa. Ikintu buri wese agomba kumenya mbere y'uko atekereza no kuba yapanga kwinjiramo by'inkundo ni uko urukundo rutazigera rukura hatabayemo kugiramo uruhare. Niba ushaka ko urukundo rwanyu rukomera, ugomba kwibuka ko urukundo atari ikintu gikomera mu munsi umwe. Ugukomera kwarwo biva mu bikorwa binini na bito bikorwa buri munsi biza kurangira byubatse ikintu cyiza kinini kandi gikomeye. Kimwe mu bitandukanya kuba uri single no kuba uri kumwe n'umuntu ni uko ubuzima bwawe buba ari ubwawe, ufata imyanzuro uko ubyumva, igihe cyawe ugikoresha uko ubyumva. Gusa iyo ufite uwo mukundana hari ibyo ugomba kureka ukabyigomwa kubw'urukundo rwanyu. Nibyo umunsi wawe ubuhuze, imirimo ni myinshi, akazi kaba kakurenze,
gusa uko byagenda kose ugomba kugira ibyo wigomwa ukinjiza umukundana mu munsi wawe uba waguhuranye. Itegeko rya kabiri ry'abashaka ku rukundo rwabo rwakomera ni ukubabarirana, gukosa beho kandi upfa kubukiriho ntuzabura abagukosereza, gusa gukoserezwa ugasabwa imbabazi ukanga kuzitanga niwe bibera umugogoro, kuzisabwa ukazitanga utazitanze ugahora ucyurira umuntu umugarura mu byarangiye nabyo sibyo uzajya ubabarira. Kuba umukunzi wawe yagukosereza akagusaba imbabazi ukazimwima ntago byaba ari ukubaka, kuzimuka zimuta zimuhaye umunsi kundi ukajya umucyurira nabyo sibyo. Mu rukundo rwanyu mujye mubabarirana. Itegeko rya gatatu rigomba kuranga abashaka kurambana no guhana ubwigenge. Nta muntu umwe ushaka kuzirikwa ngo ahora acungishwe ijisho mu byarimo byose. Urukundo rwanyu ntirwarambatajemo kwizerana, urukundo ntirwakubakwa no kwimana umudendezo. Niba hari ubwira ko ibyo ari byo byakubaka yaba yibeshya. Itegeko rya kane rigomba kubahirizwa kugira ngo urukundo rugende neza no kubahana. Kugira ngo urukundo rugende neza ugomba kubaha ukunda, ugomba kubaha igihe cy'ukunda, ukubaha imico y'amahame y'amarangamutima n'ibindi kimwe nk'uko nawe ubu nashaka kubaho. Niba urushaka kuba mukundana mukomezanya mukaramba n'urukundo rwanyu rugakomera rukaramba, jya ubaha umukunzi wawe umuha agaciro akwiye. Itegeko rya gatanu rigomba koherezwa n'abashaka ku rukundo rwabo rukomera no kuganira. Kuganira ni ingenzi mu mibanire iyo ari yo yose, yaba mu biremereye ibyoroheje mbese buri kimwe. Uba ugomba kuganira n'ukunda ntacyo umukinga. Kwanga kuganira n'ukunda ni ukumukura mu buzima bwawe. Kwanga kuganira ku byaba bigukomereye byagukomerera kurushaho. Rero bibi byiza bibi bibyoroheje bibikomeye jya uganira n'umukunzi wawe. Itegeko rya gatandatu rigomba kubahirizwa mu rukundo ni ugushimira umukunzi wawe ku byiza umubonaho. Hari inkundo zitangira kubiha abakundana bakimara kwemeranya gukundana, kwa gushimirana ku byiza buri umwe afite bikarangiriraho, bigasa nkaho nta kiza ku muntu cyo kumushimira gusa ibi sibyo. Uwo ukunda ukimubonaho icyiza cyo kimubwira akore neza ubimushimire, umwereke ibyiza bye n'agaciro ke bizabubakira. Itegeko rya karindwi mugomba gukurikiza niba mukundana ni ukutagiranya urukundo rwanyu n'andi makuple mubona. Rimwe na rimwe abantu bagiranye ubuzima bwabo n'ubw'abandi imbuga nkoranyambaga zo zinatuma byiyongera kurushaho, aho hari abahora bigiranya n'abashyiraho ibigamije guhabya abandi. Amakuple yishimya n'abanye neza ntajya yigeranya n'abandi, baba bazi ko umubano wa buri umwe wihariye, ibere inyuma y'amarido bya buri kuple biba byihariye, bityo ntibafata isegonda na rimwe bigeranya n'abandi. Rero ubutaha niwumva ushaka kugiranya urukundo rwawe n'urw'abandi, uzajye wibuka impamvu wakundanye n'uwo mukundana kandi ko imibanire itandukanye. Itegeko rya munani rigomba gukurikizwa n'abakundana ni ukuba inyangamugayo. Niba intego yawe ari ukugira ngo urukundo rwanyu rukomere rugere ku yindi ntera, ubunyangamugayo bugomba kwimikwa mu mubano wanyu. Abakundana bizerana b'inyangamugayo basangira ibitekerezo n'uko biyumva ku bintu, ntibatinya kuvuga ukuri kandi ntibatinya no kukuganiraho. Mwembi ni mu b'inyangamugayo bizoba ku rukundo rwanyu, bizatuma mwizerana kurushaho. Mugiye ni mutaba inyangamugayo, ibyo kwizerana bizaba ari ibidashoboka. Itegeko rya cyenda ryafasha gukomeza urukundo rwanyu ni ugukora ibibafasha guhuza cyane. Ibihuza abantu bigenda bitandukana bitewe n'ibyo bakunda bo ubwabo. Mushobora guhitamo gutemberana mugakinana imikino runaka, mushobora gusangira mukamarana umwanya muganira, mbese icy'ingenzi ni ukumenya ibibashimisha mwembi mukabijyamo bikabahuza. Itegeko rya cumi ryafasha bakundana gukomeza urukundo rwabo ni ukugira intego imwe bahurizaho. Ni byiza kugira intego imwe mwahuriraho mugakora muharanira kuyigeraho, ibizafasha gukomeza kubakana ubucuti bukomeye kuko muba mufite byinshi bibahuza.
itegeko rya 11 rigomba gukurikizwa n'abashaka kurambana no kurekera ibyahisemo byahise. Ahahise hawe, ahise huwo mukundana, mbese ahise hanyu mwembi, hagomba kuguma mu byahise. Guhora ugarura ibyahise uzura kaboze sibyo, ahahise haba haba ari kwazaza haba heza. Icy'ingenzi ni ukugenzurira umuntu mu byakora mu gihe aho kumugenzurira mu byo yahozemo. Twaganiraga ku mategeko yafasha abakundana gutuma urukundo rwabo rukomera. Rero niba nawe ushaka urukundo rwanyu rukomera, iyo huwo mukundana ubwigenge mu gihe mubabarirana, nukazana iby'amateka yahise mu rukundo rwanyu ngo uhore uzura kaboze. Iyo ushaka ibyo muhuriramo bibahuze mubikore, mu gihe muganira mudaca ibintu ku ruhande, mu gihe mubinyangamugayo kandi buri umwe abigira ibye gukuza urukundo rwanyu. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ni ikisaniro urugaga rw'abashaka ejo heza. Jendi Berarime, ndabashimiye.